DJ we manura iyo muziki yawe ayayaya ngwino hano imbere ari kindi kureba none yego ase tujye ushizeho gatomu yawe we ashire hiki okay sip okay no semoya basi banza tu explique gahunda igiye kuba yose imbere yo kudupfungirana nake ndi kubona so murakimenya murakimenya maze kubafunga come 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 mana we bega game ishushye we mana we mana we chicken wikoraho mana kiza nuko baziritse turi ki gusa ah urasetsa wose wowe ugira nta mikuru ufite okay kiza nuko Peter ariye ni Peter ni Paul ubugende sinze kabiragana kuri ko ariko tawe Paul we uyu munsi nibwo tumenya ko okay Madrid Messi. Ufana Messi cyangwa ufana Messi. Ufana Messi. Ni Cristiano. Aha, apo. Game yanjye muri kuyoroshya. Eh, Cristiano. Nanjye nkuru. Kuramo ye kuramo kuramo. Ndose bimeze bite ubundi. Chapurisha urikumva? Hano ngiye kubereka ukuntu twikorera utuntu twacu. Iyi niyo bita takeover. Wenda mufunga nka Shabab. Ibaze ko ngiye n'amaso tari gufunguka mwana. Uya bana. Uko no yari gufunguka. No se moya kubugeze kudufunga no bundi tujye kurya igi. Uyu munsi turarya iki? Uyu munsi rero mugiye kurya icyo bita ifi. Oya. Eh, amahoro twica nako turi kubona. Oya murari murayitotora gutya. Ifi. No no Shabab, we are lying on the chic. This is Cristiano Ronaldo. Uh-huh. And this is Lionel Messi. Messi. How are you Messi? I'm fine. Mwere se noche ndongi. Urikona haraka muvi kera nigeze kubona ashaka itwa mboni yangu kababaje. Nase moya ko mazuru wayafunze nari gumeka nago wampa akanya nka umeka. Gutya umeka amasengo. No ufite manini koko. Oya. Just. So. Kanje hagati. Guys, ubu ngubu mpagaze hagati ya Cristiano. Hagati bisambo. Eh, nibisambo bibiri. Eh? Oya, yese yari umugore. Oya. Umva mbabwire n'abantu. Tricky na MC nimwe ndi kubwira ko nimwe mutari kureba ikintu na kimwe. Bose turi kuri screen abantu bose bari kutureba. Mfite mu ntoki zanje amafaranga. Eh? Reka turate yakoresha. Do. Eh. Ariho na fimbo. Ndaye. Karamukaga. Nangaye moya. N'ibihumbi 50. Sari mikiro kinyama n'ikiro 50 harimo umufuka w'umuceri w'umutanzania harimo ibiro 15 harimo na 5 triki niniste so aya mafaranga ngiye kuyashyira hano aha ngaha hano gutya kuri synthetic hanyuma mwebwe mugiye kuyashakisha uyafata ni Ballon d'Or ku de Ballon d'Or umuntu ki cyane cyane ko biri guhwihwiswa ko eh so tujye kumenya ngo igikose kose dufite Leo na Apel apu biroroshye dufite Leo na Apel dufite Cristiano na Messi ndakurikira imomo dufite Ballon d'Or mfite Ballon d'Or mu ntoki urimbwa wowe so guys ubu rero amafaranga ngiye kuyashyira uyatwara ubwo nyine nakundi yemeye da ku Rwanda rwa Kristo kwa rwa rwa turiki ndi gukunda okay reka nje ku Rwanda rwa Cristiano basi uyatwara aya mafaranga guys I'm telling you and I'm being honest urikumva murabizi nyine banze mbe twumvikane muya ntuyamanika ahantu wishyire hasi ndashyira hasi ako murese ko ako gigi safite kamera byivuze aradukunda arayifite ako murese ko imvugo ariyo nki kwa muyango nane navuga ikintu singikore amafaranga 50 ku izina ry'Imana iyi Ballon d'Or umuntu yitwara ahita atwara twagiye ari hehe yatereka ushaka ako mbo kumbo ushaka kunega na mikuru ufite bro ndayi fite bro ah urasetsa ahubwo baza umuntu uri ku ruhande mbabwire muyango yagiye ndikumva ibirenge kandi vubiye umwe umva ikindi kintu muri agaruka uva bwi ikindi kintu nima kondisi utashyira munsi ya stage nyine kuri stage ibyo tumanuka hari minsinga muri rwa ngo dushaka kumanuka yashyira kuri no stage oya umva munyigize yo kino kintu eh kumbura aho ndi hano bitadusaba kumanuka urabona hano buffer iri tutagira kuri buffer tugume hejuru nyine kuri stage yo hejuru no suriye ko ngiye ndikumva dutangire se oya buretse senga ni bro
Guys, can you please move around ahantu hose muri kumba tapi mwe muri ahangaha ho nyine kandi amafaranga ari hano ku itapi shira kuri kamera abantu batajyaho ndi kubabeshya bisho nshira kuri kamera abantu babona amafaranga mayanga nta yashyizeho turiki yego ko bikira mane nakuba nayabonye singaya irasa itapi mw'abanyarwanda arasa amafaranga ari ku itapi umva bari urebe uretse ukuntu bose bari down nuko cyaze mabure kutasubira we cyaze ge ndize wallahi bubu wanditse atwa MC ngo ni wavunitse muyango urarenze kabisa hejuru mega gukamba kamba
Shaura bashoboye baranyanye bakama ngo ndode bamaye hano ishati yatabutse niba aribo bayitabuye niba byaragenze gute guys ndayidoda yose ndayirangiza neza mwari musuko sirashati ntayidoda no semoya ndi muri we ruhande ko niyo nabuzaho ndi je perdu Shamu yango urarenze kabisa mana we iyo utayakuraho nukuri tricky aba yabonye nta munota Shamu yango ndagukunda rwose mbega we cyakoza urategura pe MC ari mu kazi MC courage shere wanje ehe washizemo sound inka okay mo aha hi nitwa Bob tricky nayabona ndamwongereraho arakonye Hello muyango urashoboye pe basubiyibwana Shuwane tia mikino Muya Uma message mugabo wanjye ndiki Ngo ninde ki mikino Wala je na bizicyuya sinkubeshe Oya mwihangane muri hafi kuyabona Okay none se reka mbabaze stop ubu nuko uvuga ngo amafaranga abanyarwanda babizi neza ko niko babeshya ko ari kwitape ngiye kuyahindura sibyo ugiye kuyahindura ngiye guhindura nyakura aho ari nyashyira ahandi horoshye horoshye okay yanagehejuru ukora sanda karaho nagehejuru oya mvara ninya nagehejuru akikubita hasi biravuga ngo po tricky reka nyahindure okay sawa okay stay there yahindure naje nyahindure eh bisa gusaba kujye wa moya wari wayajyanye kure ase muzi ko yajyanye hasi man ah kose mwacecetse aho ngaho eh ubu bari kunyita man abu utangonga genda mpagaza ahantu hamwe cyo ziri kugenda genda ngende kumva isereri byataye none ngiye urumva ikintu cyaje na justice yose ewana zimishik eh piskwe ikigaza bro salama no uzi ikintu cyangaje ahantu muri kunyumvira amafaranga ndi kubona ya depoje nka hariya byaragize akomeye afite ikintu nawe tutazi ukuntu watwakita muya dushakishe muya uri kuri hat-trick ngani mushakishe do ndebera trick kuba buwande tsi wamurezi ako tricky ahantu haje kuko nyahakuye ku izina aha dore niho nyakuye mwabanyarwanda oya siyumva kuri kumurabura oya none se ko ari buhaje ariko rebe arimo arajya ashyiraho no kugwa sha none aya mafaranga nimutayabona hanari ndahita mwese mbarakarira kuri kamera mumfashe mwereka abantu ukuntu amafaranga neza begereye bano bajamo Aha, reka nigendere na comment. Ye muyango cyaze uradukomye. Eh bari bazi ngo ro bazampishati. Eh uyu ninde uyegereye ni MC. Nukuri kera ngo ndikubeshye. MC urayegereye. Tricky. Egera hane MC ari buyashakane. Yalla. Oya shamba barira. Nanze kuvuga ngo utamenya nundi. Ndapfuye. 50. Nzibonye nazigura sityo gisti. Cyangwa ubaze kubona ko rwose Kristo yaba
sebabo numva hari muri iyagaza wabo umva ase tuki kuri kunsesera ase yiseseka ase mako kuti no kuitana imitwe wabo ase mbo kumufatika apata urashaka iki aho ngaho ibaswa ari hagati yanyu Moya uri kuyahindura mana Moya ntago nahindura Hey ikusho kumwe mizisho Mana we Devil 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 Wabonye mana Make up Yalla Yabonye bro Oya man Umva Ntabwo byari byoroshye cyane gato ariko semen shik Ewa Akintu wasubwira abapuri wangaya Umuntu yabonye gute Nyine sikabakaba Wari uri kureba ma Ku izina ry'Imana yo mu ijuru nani cyo kimwe narebaga Nuko uri ku Imana Imenu sinzabyongera. Uri umugome. Nuko uvuga reka mbatere story. Mana bajoma babizi byo. Ubwo yashakishije. Mana ngiye mu kintu kintu bise. Nagiye bu. Zimenishika ise. Yes we. Uryohe ayakojeje hinoki ayashira inyuma yo. Cyaze mana kandi buriya muyango we nzumva naza nkamwikorera. Tricky ayarje pe. Tricky nagusenge muya washakaga ko Tricky yabona oya nago nashaka ko Tricky yabona nundi munsi kuko energy buryo yashizemo buryo nawe ndayaguha ikintu twayacagaho bro murana yagabana nago nge nabyemera rero kuno mwayacagaho sha reba MC oya reba gendure game yose kuno imeze urebe none rero arbitrani hagarariye ucece reba MC do reba ugiye kuyasonika Yalla. None wagiye muhariya. Ujya urumva yatakaye Imana ndavuga ni naguma muhariya ntago muri bugire gute muri bo yabone. Ndafata ndayaterura yajugunya. Navuga gangari hagati yanyu basubyumve n'uyu yabyumve basimushakije kuko. Oya njera tumushakana n'umuzeho ndavuga bya byo byose ni hano. Ndahakwamye. Wa yajugunye muhariya muhariya mu. Ngiye yagarura. Ngiye yagarura. Nonje ndagarwa mitanya urumva bari renze ani anula bana nagarwe umva rero nokuvuga ngo mana the winner is me kandi babona na gitano ugomba kugira kuko baba ukuntu wanda puraga ushaka kugira digit yakoze wo iki hano hose izina ry'Imana ndabizi ko njya ngegeza kuba fe ariko this time birana ni uzimpamvu Man, nyine abantu twe turi backstage nitwe twabibonye tu. Ni Imana yampana n'abantu nabo bababara. Ubuteko fa abantu barinda kwiyakura. Ariko je nabiri. Message. Nabirwaniye Imana. N'ukuri kwibana. I fought for this. Ariko nge ngomba kubona menshi kurusha buryoyi. Buryo bino gutemo gita cyane niste. Okay. Tricky muhaye 30. Sibyo? I hope I'm fair. 10, 20. Ni 60 no singiye mu buto rufata amafaranga mu. Okay, hanga. No. Okay. MC hanga. Umuntu ayatoye, sibyo? Mu gacye bro. Ariko kabisa the winner. No, uretse gatoye. Babam the winner. MC. Nari reka nkubwire MC urashakisha. Tuza MC ukundi note era abantu babyanze. MC ntabwo babyoroshye. Ariko Samageza nawe Samagest yagezeho ashire ku buti. Yakamba kambye yana. Bro, yeye nabanje kuva amaguru rasha amaguru ndagera mu bobe yagezeho. Amaguru. Kamp. Yese ngo kutugomba gukamba kamba. Kaza ahubwo ndabakunda. Njye mbakorera ubwo be nkumva ndishimye. Kare narindi muri dusha ndeba twatuntu ngeze kubazana ngo mufure. Eh.
Ndatangira gukora tununga tukinkurikirana. Nanjye turatuka cyane. Aho yaba abisi baracyanyereza za video baracyamwango baracyanyereza. Ngira ngo mbwire vavaho kuri koza rwose ibintu biri kumbwira byo kuko. Izi video muzi posting kuri TikTok muzimereze. Oh my god, umva ndishimye nta kuntu ari kunza ni ishati yacitse kuri njye na idozen. Tuzongera gukina indi game muzanye. Natu zo mudaringira cyarimo. So guys, abahungu nani ngo bafite ikintu cyo kuvuga kadushimira abantu mwese mwakurikiye takeover abantu mwanditse abantu mwarebye mwicecekeye abantu mwishimiye game y'uno munsi n'abantu musanzwe mukurikira takeover kandi muyikunda tubabwire ngo natwe turabakunda cyane hanyuma twebwe gahunda ni ku munsi w'ejo sanga MC saa 8 n'igice kugeza saa 10:45 so turashimira equipe technique hanyuma mugira umugoroba mwiza mukomeze kunogerwa n'ibindi biganiro byose Isibo TV iba yabateguriye mukanya mugiye gukurikira catch nabandi muri mu modoka abagiye kuva mu rugo mushire kuri radio zanyu mukurikire Isibo Radio turabakunda cyane bye bye.